Atarimo ashaka speech kugira ngo mvuge, bro. Nyine vuga gake gake. Ubu, erega Wanyinjira wageze nyine banza Kirombe. wumve se bana. Yeah, man. Nyine banza wumve. Ehe, ndimo ndakumva. Ubu uri kuvugana nanjye, sibyo? Hey. Ujye woroshya ijwi. Reka njyoroshe noneho. Yego. Ehe. Ehe, dore twakugendere, twageze Rusizi. Wageze i Kamembe? Yego. Ehe, ingabo zose zawe zose wazisize i Kigali, wizanye aho kugira umve mu ntoki z'inzara njyewe. Vuga gake ariko. Ntabwo wumve mu ntoki z'inzara njyewe, man. Reka, reka, habe na gatoya, man. Uri kumva usanze ku kavumo kanjye, usanze kuri gato yanjye, man. Nyine. We urishize impamvu ahubwo waje, man. Urishize impamvu waje. Iya, urishize impamvu waje, man. Nyine. Wewe. Nyine vuga, nyine banza. Umva, Rutambi kuyobora. Umva nyine. Rutambi kuyobora. Umva nyine, banza. Yewe, ntacyo turi buvugane, man. Ntacyo. Wasanze kuri garo yanjye, man. Wasanze kuri kavu, kuri gato kemb no wansanze, turamenyana, ugurana ifunge nawe. No, come on. Weje bundi wanyimeshejwe ibyuma, njye nawe ndi umuteruzi w'ibyuma njyewe. No njye kuri box no ndi tayari, kuri box ndi tayari, njye kuri box ndi tayari, turabonana njye nawe, man, Rutambi. Ariko oya, reba hano, sibyo? Wenda basi bwa rimwe reka dukore akantu k'umunota utari gusakuza, utitakuma. Ngaho reba, ibaze none nta n'imyuka ufite, uri kumva uhise ututubikana. Iyemye, uriko nta myuka. Nta myuka ufite. Nayo. Nta myuka Aha. ufite. Waba wacisha. Nta myuka ufite. Yewe. Yego. Ebanza urebe hariya nicariye hariya, ndimo ndapiga imyaka yanjye mukangiye kurya ubugari. Kurya ubugari, bro. Nose bwa buryo ubugari bukambasha. Nigute nakubasha? Reka nyamanire amafi. Twe turoba amafi, twe turoba amafi, twe natwe ntabwo turya ibintu byo muri alimentation biba byakozwe by'ubufu, uri kumva, man? Twe turya ubugari. None se, ehe. Tukarya n'amafi. None se niba urya amafi, hari imbaraga wabonye weho ufite? Usobanura nazo mfite do. Utwoze n'uri Uko bimeze nkawe. No, ukuntu yikangata wagira ngo uzi ko wagira ngo ukuntu wikangata si wagira ngo ufite imbaraga. Nese ubundi uko nazo mfite? Uko nazo mfite? Nta mbaraga ufite. We nta kintu urya nyine. Nyine urya ubugari urya nyine. Muri wadoriyo. Vuga gake ariko. Muri jodo, bro. None se ko utari ufite mikoro? Iyo. None se ko utari nyine, reba hano. We. Reka, ikibazo uri kujya hariya kandi hariya ntabwo ari mikoro. Kamera, umva, ndabizi Abanyarwanda ni imbere cyane muri uwo muhungu. Umva, njyewe noneho njye ndiyumva bya nyabyo ati ibi bya Rutambi nahita mutambikana, ntabwo namuhereza, ndabona ngo None se dore ngibikore, reka ikibazo dore ngibikore. Ntacyo mikoro, ndabizi sound ziri kugera aho ngaho, man, uri kumva? Reba cyasi. Ndeka, reka, umva we, umva we, nabwiye ko noneho wasanze mu rugo, wasanze kemu, wasanze kemu njyewe, wasanze mu rugo i Kamembe, wasanze kemu njyewe, wasanze mu rugo njyewe, ntacyo tu noneho wasanze mu rugo noneho ahubwo umva. Babaretse. Umva njyewe. Babaretse. Umva njyewe, umva, wasanze mu rugo, man, ntacyo tuvugana. Yeah! Umva, nari kumwitoza utabaho Schwarzenegger, man. Ariko uzi ko uyu mutipe nubwo tumushyira kuri kamera ashobora kuba arwaye nko mu mutwe. Umwe wa nyawo, njye nakujeho, njye nakujeho, noneho njye si ibyangombwa by'indera ntabona. Uri umusazi, uri umusazi. Byanyabyo. Nyine uri umusazi. Byanyabyo. Uri umusazi. Umusazi wo umusazi wiga amafaranga, njye miga amafaranga gusa, njye ni umusazi w'ibiceri. Uri umusazi wiga iki? Amafaranga, umusazi w'ibiceri gusa. Njye ntabwo nasaze. Reka dore nk'imikoro, dore mikoro, dore. Oya, njye mba nduzi kamera. Nyine ngura dore. Ndagufashe. Dore akuvuga. Oya, nta bya kamera, waravuga cyagute, man? Wowe uri kuri mic, man. Nyine banza. Uzaze. Nyine. Ntabwo woze ngaho ibaraguze, turebe ibaraguze we. Ariko- Umva we, makanya ahubwo, man, umva wowe, jya vuba, man, isongera ibyanjye, man. Umva. Ariko abantu ko bagorwa, ibaze ni ukuri kw'Imana, ugize nk'uyu mutipe mukaba muturanye. Umva. Yasiga nyine babaretse se, babaretse, reka maze nikoreye. We banza ubarabure, banza ubarabure, banza ubarabure, banza ndebe. Niko umva ko abantu bagira ibyago, reba uturanye nk'uyu mutipe, uziko byaba bibi, uziko byaba bimeze nko guteka, nko kugira nka za sake zihora zirimo zirabyutsa abantu. Okay, aka kanya ubu turi Rusizi, umuntu twasuye nawe yemeye ko ari umusazi. Uri umusazi. Njye ni umusazi wiga amafaranga. Ngo ni umusazi ugira ute? Ushaka amafaranga mura sitima amafaranga aho ari Ariko hose. dore Man. ng'imikoro. Kura amaboko mu mufuka uba ushaka amafaranga, bro. Dore ng'imikoro, reka n'ikibazo. Uzashaka mu buryo bwose. Nyine umva hano. Umva. Ehe. Wayashaka, uzashaka amafaranga mu buryo bwose. Ibyo kuza mugotwa mwirwi Nyine umva. Weho uyashakira mu buhe buryo? Mu buhe buryo? Eh. Mu buryo bwa vibe nyine, connection ya nyuma, uri kumva? Kandi nta nubwo nahuza nawe ntagira vibe, nuko ngira vibe zimwe za nyuma, bro, uri kumva? Mudakorwaho, mudapfa imboto, uri kumva, bro? Imboto mudapfa. Uri? Imboto mudapfa, bro. Umuntu udapfa yitwa? Imboto ya man, iyo bagufashe ni rimwe muri bakora muri kato man. Ngo ngwiki? Muri katusi. Ariko banza wumve. Hey, We banza umva, wumve. be careful, bro. We banza Be wumve. careful, bro. Be careful, my nigga. Wikisasa ariko. Umva, mayari amafi n'ijana nabihaga, man, ndekura, Nyine banza wumve. Ntacyo kuza Nyine kumbwira, man. Ehe, ngo umuntu udapfa ngo yitwa ngo iki? Imboto bari bataraza, bro. Imboto mudapfa, undisputed, mudakubitwa. Undisputed, udakubitwa, bro. Wakuza ngo nyimeshwa ngo ubwuma si ubwuma, ibyuma nawe mubiterura, nanjye ntuzazane iby'ibyuma, man. Aha ngaha ni Rusizi. Urikumva? Aha ni KMP, man, aha ni KMP twembe. Abangu ba KMP akundi umwitozo wanarangiye n'ubundi. Reka nkwereke ibyo nikorera, tuba tujye no mu bindi bintu, ariko kubera wowe wasanze nibereye mu mwitozo wanjye, kamanze mbike package muri gero yanjye. Ikigaragara.